bakunzi bacu twongeye kubasuhuza. Uyu munsi twabategura ibintu bitanu ukwiriye kwiyaturiraho buri gitondo bigahindura ubuzima bwawe. Icya mbere, ujye uvuga uti nshobora gukora icyo nshyizeho umutima cyose. I can do it. Icya kabiri, ni njye wagikora neza. I am the best. Icya gatatu, ujye uvuga uti Imana ihora iri kumwe nanjye. God is always with me. Icya kane, ndi umutsinzi. I am the winner. Icya gatanu, ari nacyo cya nyuma, ujye uvuga uti uyu ni umunsi wanjye kandi uraza kumbera mwiza. This is my day and it will be a great day. Mwakoze kudukurikira. Intego yacu ni ukugira ngo duhindure ubuzima bwa benshi binyuze mu biganiro nk'ibi n'inama nk'izi zubaka imitima. Gusangiza abandi video, gukanda like cyangwa kwandika comment yawe, nawe uraba urimo kudufasha guhindura ubuzima bwa benshi. Amahoro y'Imana abane namwe.